Bismillahi rahmani rahim. Naam, turakomeje rero isomo ryacu ryo kwiga gusoma no kwandika inyuguti z'Icyarabu, isomo rya gatatu, aho tugeze ku nyajwi z'Icyarabu. Inyajwi z'Icyarabu ni eshatu, hari a, i, u, fatha, kasra, dhamma. Uburyo tubisoma biri kuri alif, dusoma a, u, i, a, u, i. Ni ukuvuga ngo fatha ijya hejuru, dhamma hejuru na kasra hasi. Ba, bu, bi, ko niko dusoma biri kuri ba, ba, bu, bi. Na muri ubwo buryo. Hanyuma kuri ta dusoma ta, tu, ti, ta, tu, ti. Tha, thu, thi, iyo ni tha, tha, thu, thi. Naho inyuguti ya jim dusoma ja, ju, ji, muri ubwo buryo, ja, ju, ji. Naho inyuguti ya ha tugasoma ha, hu, hi, ha, hu, hi. Naho inyuguti ya kha dusoma kha, khu, khi, kha, khu, khi. Naho inyuguti ya dal tugasoma da, du, di, da, du, di. Buri nyuguti tuyiha isegonda rimwe. Naho inyuguti ya dhal dusoma dha, dhu, dhi, dha, dhu, dhi, isegonda rimwe gusa kuri buri nyuguti. Inyuguti ya ra, ra, ru, ri, ra, ru, ri, aho ni buri nyajwi isegonda rimwe. Naam. Inyuguti ya za dusoma za, zu, zi, za, zu, zi. Naho ku nyuguti ya sin dusoma sa, su, si, ukagenda ubisubiramo utyo, sa, su, si, muri ubwo buryo kuri buri nyuguti. Naam. Inyuguti ya shin tugasoma sha, shu, shi, sha, shu, shi. Inyuguti ya sad tugasoma sa, su, sui, sa, su, sui, ntabwo ari skwa, ni sa. Tayib. Inyuguti ya dad tugasoma dwa, du, di, ntabwo ari dwa, dwa, du, di, muri ubwo buryo. Naam. Naho inyuguti ya ta ntabwo ari twa, dusoma ta, tu, ti, ta, tu, ti, ntidusome twa nk'abandi uburyo babisomamo. Naho inyuguti ya va atari zwa tugasoma va, vu, vi, va, vu, vi, muri ubwo buryo. Naam. Naho inyuguti ya ain tugasoma a, u, i, ntabwo ari a, a, u, i, ugashyira mu muhogo hagati. Naam. Naho inyuguti ya ghain dusoma gha, gu, ri, gha, gu, ri, hafi y'ingoto niho uyishyira. Naam. Naho inyuguti ya fa dusoma fa, fu, Fi. Fa, fu, fi. Amenyo y'imbere agafata ku munwa wo hasi. Naho inyuguti ya qaf iyo tuyisoma dusoma qa, qu, qi, iba mu ngoto. Qa, qu, qi. Naam, bitandukane n'inyuguti ya kaf. Kaf dusoma ka, ku, ki. Ka, ku, ki. Iyo ni inyuguti ya kaf. Naho inyuguti ya lam dusoma la, lu, li, ntabwo ari ro. La, lu, li, tukirinda kuyihuza na ro. Naho inyuguti ya mim dusoma ma, mu, mi. Ma, mu, mi, muri ubwo buryo. Naho inyuguti ya nun tugasoma na, nu, ni. Na, nu, ni. Buri nyajwi tuyiha isegonda rimwe. Na. Naho wawu, wa, wu, wi. Wa, wu, wi. Naho ku nyuguti ya ha tugasoma ha, hu, hi. Ha, hu, hi. Ntago turandaga ku nyuguti turi gusomaho. Inyuguti ya nyuma ariyo ya dusoma ya, yu, yi. Ya, yu, yi. Reka rero dusoreza aha, nsaba Allah yuko yatworohereza akaduha kubimenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.